tishui imyaka itatu ndazagaruka sugu wahita ujya Madrid leta nisangirayo bandimba n'abakidi ariko ikintu kiba cyaranunguye ni ukumva umukapo akoresha umukozi we akanamwaka happiness yamukunda wamenya warakundanaga urwa Romeo na Juliet hanyuma kidi agashaka ibintu duducabiranye ukuntu ngiwe mfite umumiso yo na 17 ntabwo namuca inyuma pe kanya uravuze uti hari staff yashatse ngiye kunzanaho yubu rero ngiye kumena umuceri uti mbyanze biba bimwe mu byatuma njya gufungwa none se ngewe mvugishije ukuri mbabeshye aya ngo mbi umutinganye ngewe nakiyawo ntabwo nayimukira abakobwa n'ukuntu bankunda nimba njye narabonaga igitsina turi kimwe ariko karakteri zitari kimwe wenda ntago ngiye namubwira ngo kubateye gutya ndamwanze sibyo ako yarababaye yarababaye shuru wanjye nkuko akundi abatipe batereta abakobwa ashaka kuzamurya nyine gutya muri make yakwiyegereje ashaka kuzagutera none se ubwo ngubwo uba wumva iki yaje yanababaye yashyize ukuguru kukunda ese ko wamwimye yari kukugabanyiriza desa yiki ngese nanga happiness uzamuhe happiness nawaguhe ngisi nayimukira abakobwa ndagenda ndababwira ati cyangwa ndakemera baramfunga nayibana nayo nagiye muri ayizi nkundira amakabutura yawe ikabutura n'umupira abafunga barananiza utwenda ndambara amapantaro n'ibikote ndasinzira noneho hariya baba bazi ko uwinjiyemo wese ngo ari umusitari aba yazize akana agoko ninjiyemo ati wowe wariye no nak'imyaka ingahe noneho uzize happiness se nawe nkababwira ukuntu ibyana binkunda ni ikihe cyiza wahaboneye cyangwa se icyo wahigiye icyo nahigiye ikintu cyanunguye cyaho nari nzi ko bagukubita koko abafana banjye no gusaba imbabazi ubona ko uri icyaha nanjye narakosheje ariko uwo nakoshereje nawe ni ikimara tubigarukeho njye nafungiwe habiri nikihagera barandwaniye bazi ko ngo mfite ibiceri bya danje ngo mumuzane hano n'undi mumuzane hano naho nkihagera nasanze barimo babonamo nk'agakoma tubahita bampa igikoma ndinywera uwo mujama ahita nansasira nagiye kuvamo umwanda agenda swata ipantaro ihita icika noneho hari hari abantu benshi ako narasebye mfungura ariko by'agateganyo ntabwo bamfunguye ibyo kumfungura umuntu bita sifa yaragusuye aya ubu ngubu undi mideni kakagabo uri kumva none se ntikamfungishije kakagabo tishyura ibihumbi 650 yewe tawe ubwicyatsi bidasaka rararara Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikazo murere mu mpande zose z'isi ndabasuhuza cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane nk'uko namwe mudahwema kutugaragariza urukundo ushaka indirimbo nziza cyane rero bareba indirimbo yitwa Nzahora ngushima ni indirimbo nziza cyane ndetse irimo ubutumwa bwiza nzi neza ko iri bukore ku mitima ya benshi navuga ngo nuyikurikira ibihe waba urimo nzi neza ko biri buze gutuma umutima wumva uhindutse hanyuma ushaka kwikurikira wakanda kuri YouTube channel yitwa Olivier Big warangiza ugakurikira iyo ndirimbo ndetse hariho n'izindi ndirimbo nziza cyane ndabizi ko uzanshimira rero ubusabe bwanyu navuga ngo ndavugubahirije benshi mwagiye mu ntuma pateri
ati nava muri gereza rwose turakwinyeze feri ya mbere uzamutuzanira uyu munsi rero nishimiye ko yemeye kuza hano nawe akagira version ye atubwira pateri yo meze gute meze neza mise myinshi wallahi butagiye kutsetsa se warumeze neza meze neza kabisa urakomeye amabuye kumbe nusigaye witonda cyane baranze warakuze narakuze ariko nsigaye nitonda Shadizi pate, ntagukiri pateri wa kera pe n'ukuri kw'Imana usigaye rwose warakuze nk'umuntu w'umupapa meze bite se camize neza nanjye ni neza hanyuma rero ntago ndibujye kuruvuye muri gereza hari uwaje ahangaha nawe atubwira version ye atubwira uko byagenze ndetse navuga ngo ntago byari byoroshye bitewe na process byaciyemo nawe urayizi hanyuma ndashaka kutubwira ubundi ikibazo cyawe nuri mu cyari kimeze gute nkuko yabivuze nita nyine nahise ndeba icyo kiganiro yaje agakora so nkuko yabivuze nyine ni ikiganiro gishingiye ku kuba naramuye mu kigo urumva nyine nanjye natashye ndabyumva yego nyine ubwo ikibazo cya yamfungishije nyine ego kubera ubuhemu nawe urabyishinja ko kwa muhemukiye yewe nago mbyishinjije na kwijana kubera iki kubera ko ari impamvu ngiye nabyishinjije na kwijana niyo mpamvu urahari rero ngusobanurira aba bantu bose bifuje kumva visio ya pateri impamvu rero nabyishinjije na kwijana wenda wendi impamvu n'uburyo twari tubanye sibyo yego n'uburyo nyine twari tumezemo wenda ngiyewe nshobora ko wenda icyanyemera ariko wenda 50% yego ariko nkawe nk'umuntu ushyira wenda mu gaciro we ntabwo wemeye ko twaganira ngo twumvikane kuko ahanini niho twari twarumvikanye mubwira n'uburyo namwishyura ibye yego ariko nyine abantu bamugiye mu matwi bamubwira nyine ibyo bishaki yego okay impamvu rero ngiye ya mbere nabyemera ntabyemera nyine wenda mvuga kubya wenda kubyo yakoze aza kumvuga ni no kumuhemukira nimba ushobora wenda kuniza ikintu waniza ikintu nka kibura wenda tuvuge bakinyibye akubwira ati ibintu byagenze gutya na gutya ureka tujye tubikemure gutya umuntu akanga kubyumva ubwo urumva ega mukaho gato ya videographer ngo arabona bitameze neza yego nkawe unavuge neza ari kuriro Nazi ndikuvuga nayo. Ukuntu uri kuvuga nyine wagira ngo urasinziriye tubwire bwira abanyarwanda. Okay. Uri kumva? So naramusobanuriye byose. Ariko yanga kubyumva ajya no kundega twarandikirenye ko nzamwishyura. Yego. Ariko nyine birangira amfungishije. Narafunzwe cyumweru. Ariko ubu ngubu nyine narerekuwe. Hasheni dacika hanyuma hari ikintu uvuzeho ngo mwari mwarumvikanye none se pati hari ikintu ndibuze kwibaza ndetse nzi neza ko benshi bari buze kuza kwibaza kuri uyu munsi ese hari ijambo wamubwiye uti uzagenda ujye kundega nzi ko utazabura ibimenyetso kubera iki wamubwiye kuri ya kandi waruzi ko kamera wenda dufata urugero kwamaze kuyibira kuyibura okay impamvu nayo umubwiye nimwe urumva ko ngiye nayo namaze kubyemera ego ako yanciraga hiki aga wenda tuvuge pressure yanciragaho pressure cyane impamvu uge nayo imubwiye iyo umuntu agushireho pressure ari n'igihe ugira umujinya ukarakara ukahita uvuga nk'ikintu wenda tuvuge nk'urugero uhubutse nge nibwo muri ubwo buryo nayo imubwiyemo ego hanyuma wabashije kumwaka imbabazi jewe narazimukicyaha wamukoreye nge narazimusabye nta kibazo urakoze cyane hanyuma pati hari ibintu benshi twibajije
twabonye hari some character ntago ndeka kubivuga benshi no muri comment byaranditswe afite nkiza umuntu w'umuge ndetse benshi ari nacyo kintu bahereyeho bambaza hari uwambajije ati nababaye cyane nkeka pateri yarishoye mu ngeso mbi none uzombarize pateri iki kibazo nawe yabarinjiye muri bya bintu imana ya yanga so uko ya uko twahuye yarabivuze hano si ibintu byo gusubiramo cyane twahuye nk'umufana wanjye nako twahuye kukubwa kuko ameze nje yango mbe usavuga me numucererega kuko mukagiye daho mintu byose ko wabwiraga mukaga aya ngo mbe umutinganye ngewe nakiyawo ngapfa nago nayo mukira bakoga no kuntu bankunda ngute se naba himukira nago bishoboka so ngiye nkunda abantu bose kuzu kute uko waza uteye kose ushaka ko tubi inshuti twabi inshuti ariko nago wazuza unzanyeho zira staff zabo ngo tuzabyumvikane kiraho rero mukanya uravuze uti hari staff yashatse ngiye kunzanaho Yubu daro giye kubena umuceri uti myanze biba bimwe mu byatuma njya gufungwa eh none se njyewe mvugishije ukuri none se pati dufata urugero mwahuye ukundana n'abakobwa ufite umukobwa mukundana kumenya uwo mukobwa mukundana kuki we yashaka kukujyana muri iyo mico mibi kandi azi yuko uri umuhungu ni karakteri zawo niko bateye none ko araragayo wararagayo warambonye se gahowe Je wacu ni kimihurura dagoje Pati ari je twazaga kugura kicukiro Oya aba akora ukatubwira muri kicukiro Bega ngura beshya we abikanombe kwa badodo kicukiro na kanombe Eh David yego urambeshye rero mutsaba imbabazi Ariko wajye kurarayo Oya nago narayo mana Kandi warambaraga n'imyenda yego nibishye Yes imyenda None se reka nkubaze ikibazo Yego mbaze Ka nkubaze Nimba nge narabonaga igitsina turi kimwe ariko karakteri zitari kimwe wenda ntago ngiye nabwira ngo kubateye gutya ndamwanze yego nani mpamvire urumva kuba ameze gutya ndamwanze oya naga ari byiza so umuntu wese mugukundira ukuri kire kuzanya ibindi bitandukanye n'ubushuti bwacu ubwiza bazita zagara arabanza nayo zagara zawe ubwo nyine ujya gukorana izo zagara zawe na bagenzi bawe muje umuco rero niyo mpamvu bitavamo none se pati wowe nimba icyo kintu warakibonye kubera iki wakomeje kuba donke wamwereka ko inzira ari mariyo kuki utanamugiraga inama uvuga uti ngiye twamenyanye ndi umusore wishaka ko dutingana kandi ndi umusore kankoresha iryo jambo oya njyewe kuntu neye ntago nagusanga mu buzima ubayemo ubona bugushimishije ngo mbugukuremo ndabeshye se ni nk'uko wasanga ninywera ububyeri njyewe ntazinywa utazi ugashaka kuzinkuraho kandi ubu nanjye nubwo nanywa inzoga turi inshuti nawe turi inshuti nani turi inshuti n'unkunda se sinywa inzoga ari zungwa njyewe ndazinywa oya njye ndazinywe ntazinywa kandi turi inshuti urumva niyo mpamvu rero njyewe nimba niko yavutse urajye kumukura se mu bintu ya wenda tuvuge yavukanye gute ntago biriya uza umuntu umwe ngo ubyigire kuriya wikarage ruva rwose utara nabivukanye sibyo noneho pati ni biri mu bintu byatumye noneho bimutera umutima mubi nk'uko wabitubwiraga kuba wafungwa wanze kumuha pipipi cyangwa se wanze kumuha inyuma nawe ati ukajya muri gereza oya mukanya niko wambwiraga njye ntago winteranya n'umuntu urumva njye ntago meze nkawe mani ntago meze nkawe ariko mukanya ndi kumubwira uti oya none se ko tuba tubiganira muri blage reka tubiganiriza abantu muri blage ntago ari byo tubiganiriza abantu muri blage wabona ariyo mpamvu mani urumva ariko yarababaye
Yarababaye. Shuwanje. Nyabafate waba nari nicabaye. Oya, nacyabaye. Nacyabaye. None sireka mwirega. Okay. Ni nko gutereta umukobwa. Nurugere ngiye kugwa. Ubwo ni nko gutereta umukobwa umukunda. None ukaje umusokana. Rukumva? None wowe ushaka gahunda yo kuzamwirira. Sibyo nurugero gire bwiza rya SD kugo inko kwa kundi abatipe batereta bakoga ashaka kuzamurya nyine eh 3 4 5 6 7 gutse ne urikuva muri macha yakwiyegereje ashaka kuzagutera none subwo ngubwo uba wumva iki nawe uramwe none se ni yajano none se umuntu yaje yanababaye yashize ukuguru kukunda ariko yaramakane ati nge si ndumuge wende suriya nange nabyo utaneranya nawe kandi mukanya wabivuze uti yashatse kundyu w'inyuma wende sinje n'urugero nagwaye amva ye neranya nawe amva ye babarira fate witinya n'inyuma ya kamera ariko oya ubu ngubu ngewe nabo naba nkawe ati n'ubwo nazize kwanga kumuhu w'inyuma atariko nakibazo uramuniga ubu ngubu ndi kurwana no kumwishyura kumva kandi ureye ngo yarankundaga ubu nta n'imyaga yanshi n'amara ati punguza Odessa wasi wigendere urukundo rw'abakate yawe nese ko wamwimye yari kukugabanyiza Odessa yiki ngese nanga happiness uzamuhe happiness nawe aguhe ndebe iyo foto ariko pate nsanze iyo gahunda arayikoze hago byaba ari sawa sinakwaga yego ariko twakugira ku mavi turi benshi tukavuga ati umuhungu wacu n'abantu mwe n'abantu kuko benshi nabonye baragize ubwo abakankunda ngisi nayimukira abakobwa hanyuma pate urahamagawe rero muri libo tubwira ukigera kuri libo narijyanye na muntu wanjyanye na muntu wamamagaye narijyanye ndagenda ndababwira ati cyanda cyemera baramfunga baragufunga tubwira iryo joro noneho iryo joro rero iryo joro ryari ryiza pe kabisa iryo joro ndina yagiye barambaza nemera icyaha nanagisabira imbabazi baramfunga umunsi wa mbere yego nge nagezemo n'undi nawe urabizi nge nzi kwiyakira vuba vuba nagezemo ntibigeze banansa kamaniga nasanzemo ngo barankubita ngo baranyuzura nayo nzi ko kera nyine kwaka rwa mbere mwati bagiye kunkubita urumva urya ni nkoko nyihagera bankubise chance nakunsaka nakugira gute bazana inkoko iryo joro naraye mbakubita story buracye twaryamye saa cyenda turi byuke saa kumi n'imwe bazana inkoko nibwo rwa mbere nari nziriye nyine nawe urabyumva ntibigeze bandaza no ku rugi ngo umuyaga nkubite kwa kuri uwo munsi nayo ninjiye nanaraye hagati nta kibazo mfite habe na kimwe kabisa nayo nayo nagiye muri izi nkundira amakabutura yawe ikabutura n'umupira abafunga barananiza utwenda ndambara amapantaro n'ibikote ndasinzira aho najyaga hose nasangagamo umufana wowe ati cyamamare reka kijyemo hano dufunga noneho hariya baba bazi ko uwinjiyemo wese ngo ari umusitari aba yazize akana agoko ninjiyemo ati wowe wariye no naka imyaka ingahe noneho uzize happiness se nawe nicyo hinjiragamo bambaza ewana kabisa abafandi n'abana beza serivisi bayiguha neza nari banakurinda neza kabisa nta kibazo nabwira icyo uzizi nababwiye ko nazize ubuhemu ndabapoha umunsi wa kabiri urageze mu gitondo murabyutse rero saa kumi n'imwe byari byanonze nabyukaga nyifite ibitotsi tukabyuka tukoga twisiga tugakoropa isi yacu neza kwako iyo urimo hariya buri mu yindi si kwako iyo haje undi muntu tumubaza ati se mu gihugu bimeze bite mu gihugu ubwo ni hano hanze ubwo mo hariya nyine ntago bakiri mu gihugu bageze ku wundi mubumbe tugakoropa umubumbe wacu neza bakatuzanira ibyo biryo n'agakoma tukinywera tukiryamira
Nariba Imana nta kibazo ningeze magirira. Nukuvuga umunsi noneho wirirwaga gute? Nukuvuga ugezemo umunsi umunsi ese activities zaho zose zifashe gute? Abagarama abajama benshi. Rero nta urumva abantu babari benshi kandi baba baraciye mu buzima butandukanye. Story zabagari story. Bamwe bakina amakarita abandi turimo turatera story igihe cyane agera twese tugahaguruka tukaririmba. Indirimbo z'Imana tugasenga. Abandi ako ngiye cyane cyane ngira ngo natera story ninjoro. Ngiye kumba ngo nabaga nisinziri. Ngira kuna ko batera story ninjoro. Za kera nyine nyiri umwana ibi cucu rwose nakoraga bizo kuri YouTube aga cyane nkababwira kuntu ibyana binkunda pati navuga ngo ni cye kiza wahaboneye cyangwa se cyo wahigiye icyo nahigiye no kwiyakira icyo cyambere nahigiye icyakabiri nahigiye no gukundana abantu baba barimo hari aba bakundana baba bakundana cyane baba banagirirana n'imuhe yego bambe iki ikindi bagirana n'inama ako ikingenzi nahingiye no gutuza yego ni ukuri usiga utuje frema no kumva nyine kwimahoroneza mu bintu byose waba urimo ibyiza cyangwa si bibi wow hanyuma ni cyo kintu cyagutunguye iki uriyo kavuga kuti ntago nenze ko kabisa ishene bibera ngo cyangwa se ntago arubwambira rufunzwe nge bwa rubwambira ako nge nyigeramo abo twaye dufunganywe babaye nkaho bameze nkaho atari ubwambere bamfunze ko nyigiraho nge sinahise niyakira ndavuga ati baramfunze reko yana ni enjoyinge hano dohana tunyinjira turatangira dutera story za danje kwari ukuramo n'inshuti nyinshi so rero ikintu cyanunguye cyaho nari nzi ko bagukubita koko ako nta muntu wigeze umwubitana n'umuntu wigeze unambwira nabi yana nta n'umuntu wankorupesha nawe nyigishije ibyombo kabisa ibintu byari biri neza ako nabifataga siko biri hanyuma hari abantu wasizeyo ese uyu munsi byibuze ujye wibuka ati nabaye muri gereza icyumweru reka ribare abantu bamaze kwa maji yanjye nzasubireyo byibuze mbasure nge nasubiyeyo nasubiyeyo kabisa nge nasubiye kubasura na n'ubungundu ewa ndashaka gusubira uzambwire tujyane kabisa tuzajyana nge njyayo uzambwire pe umunsi wagiyeyo uzane guza umbwire uti ndivuza ko tujyana ahantu nari mfungiye jana fungiwe habiri kimihurura na Kanombe yego Kanombe se tubwire rezo story ntago nari mbizi nge waho naje kukureba ni kimihurura Kanombe ni icya cyabereye okay niyo mpamvu banjanye bakujyanye rero maze iminsi ngahe noneho kimihurura bamfunze kwa gatanu banjyana kwa kabiri uvuye muri ya brigade ya kimihurura umenyeranye n'imfungwa zako noneho ugiye Kanombe Kanombe se ho Kanombe bona sans mufana w'imena nyiki yagera barandwaniye bazi ko ngufite ibiceri bya danje eh ngo mumuzane hano nundi mumuzane hano none aba police baranzi kuva kimihurura kugera hariya baranzi noneho nyihagera umupolisi wari ugiye kunyinjizamo abona umuniga unzi nawe ahita nyinjiza aho ngaho umunigu iwarunze abwo aho ngaho ari muri VIP naho nyihagera nasanze barimo babonemo uranywa agakoma tubahita bampa igikoma ndinywera uwo mujama ahita nansasira mpita niryamira mpita nisinzirira kubera ko bari banze ariko kuva muri panda gare none ya modoka ya ribu yayindi bifunze kuyivuga ntabwo nari nakambara n'uturine nagiye kuvamo umwanda agenda squat imita ipantaro ihita icika none hari abantu benshi oya nambaye ibogi urumva ako narasebye narakandagiye da squat kubera amapingu oya nyine navuyemo n'igihunga cyinshi kwa kubufunziraga ubona abantu bahari none abantu baba bavuye ku zindi gereza baje kwita abaparike yego
Eh na nyikyagira bagifungura imito mbona abantu benshi. Eh gihunga kiranyica. Bo mu modoka nabi nyine ubwo ibyabaye rabyumva. Yo pore this. Ako dagura baye unabi. Nukuri. Nuramujama yazaga kundeba. Noneho tukiraho. Wa muntu wagufungishije agarutse kukureba nkuko yatubwiye uti ngenza namujye murira. Tubwire wiyumvaga gute noneho umuntu wagufungishije ari kagarutse no kugusura. Yero ngiye kunone ntago nzi nanyi nawe ndisobanukirwa. Nta mutima mu bingi. Yego pe. Yaraje. Ba abafunga kwa dufunganye we babamaze no kumumenya. Kuko mfunze ikiganiro ugisora mu gitondo ari abafande nyine bazaga kutubyutsa tujye kuri toilette yego barabimbwira nyine barambwira ati wa mujama yakoze ikiganiro ndamubwira barabinyereka nyine ako nago nakirebye barabinyeretse yego ndavuga ati ubu ngubu nyine umuceri yawe menye yaraje tu yaraje ntago uko yazaga ntago twabonanaga ahubwo abafungwa bamubonaga baba bamuzi barambwiraga ati wa mujama yaje kureba dore ngo yaricaye hari agakomeza nanjye rero ngiye kwita aba parike nibwo babimbwiye ko yazaga warinitabye parike bate bya bintu ziko byari bikomeye nari nzi ko ngiye byarangiriye aho ngaho oya nitabye parike hanyuma nitabye parike nemera ko nzamwishyura araza arandika baramfungura bamfungura ariko by'agateganyo ntabwo bamfunguye byo kumfungura noneho n'ubu ni ukuvuga ushobora no kuba wasubirayo sani saba ni ukuvuga ati vayo itanyaruka ariko icyo nshimira abantu bo muri parike n'ababyeyi bashyira mu gaciro ni n'abana beza kabisa umuntu yanabashimira nabo ni abantu bumvikana none pati wenda we wagize navuga ngo ntabwo navuga ko ari ibyago ni amahirwe ko hariya nanone hari ikindi kintu higira ugera muri gereza ko hari abantu bari hanze bavuga ngo ngaho kugira ngo ujye muri gereza napfa abo bantu wababwira iki nyamara uyu munsi uri umugabo wo kuvuga uti gereza rwose nta mibereho mibibaho uretse kwenda utabonana n'umuryango wawe atari ko sinabayeho nabi wababwira icyo abantu bashobora kubifata bakaba bagereranya gereza no gupfa na ikintu nababwira hariya ntabwo baba bakujyanye ngo bakurenganyije cyangwa ngo bakujyane uzira ubusa muri make baba bakujyanye kugira ngo wige kugira ngo wisubireho icya wakoze unitekerezeho hariya baba bakujyanye ngo witekerezeho kuko baba baguhungishije ibibazo biri muri mwisi n'ibyo wari ufite kugira ngo witekerezeho ubutaha utazongera gukora nk'ibyo wakoze kandi uzufite ibindi bitekerezo nimba naragendaga mu mutwe harimo agacupa ka buri munsi ubu nagarutse mvuga ati ni kamwe muri weekend hanyuma umuntu bita Sifa yaragusuye oya twaravuganye ariko uri muri brigade wagira ngo arereko yarampamagaye yana nk'icyamba ripingo yarampamagaye ariko ntago twavuganye iminota myinshi nambwiye ati abana barapfunze sabaye ako yampamagaye nk'inshuro ebyiri kuko nanjye ngo uhamagara urabizi barambwiye ati nyiri ino nimero arafunze hapo nafungo hapo tatinya kabisa umugore w'umunyamakuru tujya dukorana ati hapo tatinya hanyuma navuga ngo ejo bundi wanyeretse ikiganiro sinzi niba bimwe bya title ariko ubona ko byakubabaje kiriya kintu kubera iki cyagutunguye ahubwo icyananga icyanungwe wabona ari wenda ari title ikiganiro ako twaravuganye na Sifa arambwira ngo ni ibya kera rero ntabwo ntiwago nongiye kuko ndabona tayiti ivuga ngo fiance wa patera tubwiye uburyo bakundanye atazi ko ari igisambo birababaje pe ariko nabikubwiye ko iki kiganiro bishoboke kuba ari icya kera ubwo nari ndi igisambo aho iyo usanga koko
Iyo sanga koko sifa iki kintu yaragikoze ari kubifata gute? Nta byadanje. Nta byadanje, nta byadanje kuri ngewe. Kuri ngewe nta byadanje. Bruce avuga ibyo ashaka. Eh bura iyo nsanga ari byo yakuye yaravuze ibyo ashaka nyine biri byo. No je mpamvu byari kuntungura nuko ari we muntu nyita twavuganye ari nk'uwa kabiri nyita na yakuramo n'imyenda ngo noge niyo twavuganye bwa kabiri ntago n'ubundi ntago nabyiyumvishaga. Uwa mbere waguhamagaye ni nde? Umuntu wa mbere wampamagaye bamwita Kaboy. Kaboy niwe wampamagaye bwa mbere. Yego. Nyine ndamubwiye ati natashye. Bwa kabiri ni sifa twavuganye. Wow. Muri make yaragusuye niko twavuga. None se urumva niba yaranaguhamagara uri kwigereza akanaguhamagara ugitaha ntakatagize. Ntakatagize. Ntago yagusuye mu rugo akubwira ati Paul ati fatana 2K uhitunywa amata. Aya, ngiye ikintu cyanangaje rero ntago kize. Nuko na muntu buri ba bantu bose twirira tugendana nta numwe yigeze nsura uzikufungwa uvuga ngo ufite inshuti kare nduvamo nani mwije pate ntago naje nyine wenda wenda teka tukuvanemo abasigaye bose subize se pate abasigaye bose nta numwe waje kubera iki uhitura ngo bishatse kuvuga ko nta nshuti nyigira no kuri stati nyitana ese mbyandika nta nshuti nyigira nawe babaye pe basi gena nakuremeye amata eh wasi aha banana byiwagiwe sha basi abantu bakunda pateri cyane shutizi basi buri wese nanjye nishyizemo basi tumuremere basi 2000 nituba turi batanu duhereye kuri cameraman cameraman dusura uyu muvandimwe nukuri nituba turi batanu tubaneka ikintu cyagisekeje narumwe wagusura ariko iyo utashyamenye inkuru ngo wari warafunzwe watashye bakwicisha inzoga nta na gitanu bagu ngwino tukugurire byeri ngwino none icyo nicyo kibi kiki izo nshuti ufite ubwo ufite inshuti zo gusinda reka nkoreshe iryo niyo mpamvu rero nkubwira ngo nta nshuti mbaguhaye icyo bafite nyifite none se icyo tubwira ngo nasohotse ari uko ndi ubu ngubu ndi mideni kakagabo urukumva none se nikamfungishije kakagabo urukumva yego by'amafaranga nimba nshobora kuguhambwira amani aha yangurire byeri magitanu ntiyaraniteranye byishyure ahubwo ukuvuga ati oya ngo ngwino uyanywere gusa urumva iyo ngiyo ari inshuti niyo mpamvu rero mbwira ngo nta nshuti nyifite niba umuntu akwatse amafaranga si byo se pati yamuhe wimujyana mu mayoga inzoga seza kumarira iki none se ubu sinye rya amasenyi sinzi ibaze ngo uzishyure angahe videographer atanga icya cumi nzishyure ibihumbi 650 yewe tawe rararara byihorere mani ibihumbi 100 nta moni uragoresha cya kibanza wari waraguze cya kindi waguze hahandi pe niyo mahereza aho bigeze nuko maho akomeye ariko afite aho pati yaragejeje ndageza hese si byo pati noneho yibaza ibintu utishyuye imyaka itatu ndazagaruka si ubu wahita ujya i Madrid leta nisangirayo bandimba n'abakidi ninde wundi inzu ngo ukidi ngo mwari mufungano nke nabonye tayidi ayiwe data we arambeshye njyewe nafunzwe ukwanjye nabonye titire ahantu ngira ngo nibyo ehe yarafungiye i Remera ngende ikimihurira na Kanombe twahuriye he wambabarire yo nabonye amategeko asigaye akazi hanyuma urasa muhariyeze ukuntu haba harimo abantu abafungwa babaza amategeko ahubwo njya nibaza impamvu bashaka abavoka nanjye navuye mu nzu amategeko yego niyo tegeko wagezemo ukamenya utaruzi bambujije kuvuga amategeko
nzabanza nyige eh ubwo namategeko yahariye okay ibyo nibanga wa mugani ubishaka azaz mubwire hanyuma pati urasohotse rero usanze hari saga ya Miss Rwanda hano hanze iyi ndonguru noneho byo wabyakire gute se nge nagiye ubundi saga nagiye yaratangiye kuba aya aya naje ahubwo nsanga iri ku iri kuba nyine eh nyine nushije ubundi sitwabyumvishe mu rukiko muheto yakoze kuri kid harya n'undi undi wa mukobwa undi hope hope ikirego cye bakuyeho ye cyakuweho nicyo kintu cyagutunguye sangiye nge rero simba mbizi aka kintu kiba cyaranunguye nukumva umukapo akoresha umukozi we akanamwaka happiness njye nyine iniki n'ikintu numvishije kitari gisanzwe ni nk'ikirego abaregwa aba kidaregwa harya ngo ni gusaba ishimisha mubiri ishimisha mubiri subwambere kirego mbisha bakeze umuntu ma n'ugambere se oya bijya bibaho ahubwo wenda nuko biba ku bantu tutazi umustari se nk'uriya shimisha mubiri nyine ni ugushaka ibyishi happiness nyine ntago uzi ukuri kubyumva ubuse yarayibuze kuri wa mushere bavuga Elisa ko uriya mukobwa ariko mane afite urukundo bihora uyamuya mukundo bamenya warakundana gurwa Romeo na Juliet hanyuma kida gashaka ibintu duducabiranye ukuntu aha ako nago ngiye mfite umumiso na cumi na karindwi ntago namuce nyuma pe wallahi nawe aba ari umumisi rwose hari umukobwa umwe muri beza ubwo mu gihugu cy'u Rwanda none se ubwo we ntago aba arimo nyine nyine nibyo mvuga ubwo biba byatewe n'iki nirari nyine ryiwe yadashoboye gukontorora ariko pati to be honest ubonye uriya mwana w'umukobwa afunzwe kubera kwemera kuba yazira urukundo kuko uno munsi akekwaho gukoresha impapuro mimbano no kuba yagerageza kubwira bamwe mu batanga bo hamya ati ibi bintu reka dushaka uburyo twiyaranja kidabe yabo umwere we wabyakiriye gute ikintu gikomeye cyane ni urukundo cyane cyerekana ko urukundo nyine rwa kera rukiriho apana rwa rukundo rw'ubu urukundo rwa kera n'urw'ubu ruratwarwita ko ari urwa kera ubu ngubu turi muri 2022 rura rukundo n'urwa kera rwa 2017 karindwi hari uwavuze ngo rura rukundo ruheruka ku rwa rujindira cyane rwose nanjye hari igihe njye mbona abantu bakundana umwe nkahita mwita wo ku rwa Rwabugiri niho wasangaga umuntu ava Kicukiro n'amaguru akajya ku Gisozi kureba sheri wiwe kandi ubwo bavuganaga muri umwagaze n'undi ahagaze hariya kandi bagakundana cyane ubwo bahuraga barabanye wese si kunkunda ntacyo urumva ndiko ngukunda umbere ya komenti ngo Sandra gusabira pateri ngo imbabazi ngo kubera bakundana yaragiye no gukora amakosa nayazi nabonye komenti ngo Sandra asabira gusabira pateri cyane imbabazi ngo kuba bakundana we turakundana ariko ese ko tunakundana we yavugaga girlfriend boyfriend yaranasaze yihangane umuntu wallahi rese kuri guseka bayi yihangane kabisa yagare se urara ndi mubi kuburyo utankunda wowe uri icyuki cy'undi muntu wawe ngo cy'undi muntu patero kagitsetse unukuri uri icyuki cy'undi muntu nanjye ndi icyuki cy'abandi bantu ngo shaka sifa ese sifa nabo mu gikunda narya nkundana na sifa sifa ni inshuti yanjye man nta kibazo niba bitarakunze hari igihe umuntu ajya mu buzima bundi n'undi akajya mu bwe ariko Justin mukaguma muri friends ngenda bikunda ubu ngubu ndi single searching yego se ubu ukeneye umukobwa mukundana job yarababaye warabibonye yabaye iki yo wafunzwe disi ngo ntiyarakiryama tipoteri n'ubwo yanze kunera inda atari ko nibyakuraho ko
yahemukiwe ati ngewe basi agahinda kanyishe sinyira rya manyumva ko yafuye kuraje na wowe se yo nokuri dis yoya nokuri naje ndakwereka ikiganiro yarababaye dis yo tobe wanje dis ako shundi ejondi yaranyandikiye mana yego hey amakuru umeze neza waratashye ndumbwa yego imana ishimwe birarangira yo hanyuma pati niriye somo wakuye muri ibi bintu yari somo nakuye muri ibi bintu nanagira abantu inama urikumva isomo umuntu wera kuyemo iryo kunyurwa nibyo ufite yego ikindi kudahemuka yego ikindi kudahubukira nyine ibintu byose umuntu akora ikindi no gusaba imbabazi yego abafana banje ya wow I like no gusaba imbabazi ubona ko ri cyaha imbere y'abantu yo sibyo yego ikindi gikurikiyeho n'ungusenga kandi ikindi cyagikurikiyeho n'amahane rukumva tugomba gusenga kugirango umwanzi satani ewana atoke kure wopati ndabikunze cyane kuba uri navuga ngo uri intwari kuba umuntu yakora ikosa ndetse akaza kuri kamera agasaba imbabazi uti babantu bankundaga nukuri mumbabarire wabonye barabyakire gute ibyakubayeho yego benshi barababaye abandi rero batera comment ati pateri ntabwo twari tubizi ko ari ukubimeze donc we wabonye abantu barabyakire gute na nasomye wenda nayivuga ko nasomye muri commentaire wa nabonye abankunda nabonye nakundwa na bose yego buriya umuntu urumva umuntu ni umuntu yego na muntu utanakosa yego we nshangiye kuvuga ngo ni igisambo ngo numwemo gutya ejo urumva ejo bikaba wowe rikumva ejo bikaba wowe no kuri nge ndabyemera rikumva so rero na muntu udakosa nanye narakosheje ariko ho nakoshereje nawe ni ikimara tubigaruka rumba nago na muhereza nawe ni ikimara kubera icyo uvuze ari ikimara nimba koko abantu basigaye bashaka uprofita ibintu urumva bitari bakabiprofita mu bintu bitari byiza sibyo ramujama ashakaga ko tuzano nkakubwira ngo utige ikiganiro ngiye nawe nkamubwira ngiye ntabwo nakorana ikiganiro nawe rwose ibyo byo byibagirwe ejo akongera sabwe sande ntambwira ati kuko ngiye yansabye ikiganiro ntiyeka unarabikubwiye ntaranafungwa iyi saha hari verisiyo ya pateri niyo ikenewe mu bantu ndumva ariyo twakakira kuko nawe twumvise verisiyo yawe reka tuzumve n'iya pateri rikumva nkamuhakanira ariko umujama yaragiye aratekereza aravuga ati sudi urumva we rukumva arangije aravuga ati se kanjye gukorera hiti ku musaza baziji jye kumuharabika no kunsebya niko nanabyita kandi warabikoze oya icyacyo rwarabika umuntu nakize pati ukumva ni ukuba bavuga ibintu atakoze umva se ariko reka mbwira ikintu cyambabaje yego njye mpamvu nkoresheje ijambo iyo aza akabikora urumva nafunze nafunze akaza akabikora nari kubyemera mva nari no kuza hano tukananazana ukanamusaba n'imbabazi ariko yaraje arabikora mpfunzwe urumva ubwo ni ukumfatirana aho yaramfatiranye none se ubuhiti yaje gushaka arayibonyera tuyishoye mu gaciro yashakaga hiti narayimwimye none waza kuyishakira mu bibi byanjye
katavuze n'ibyiza se basi hitwara yimwimiye none se hiti sinaye yimwe yavugaga gutyo wenda kugira ngo nundi mufitanye ikibazo nawe azagira ate gira umuntu tugirana ibibazo rega none se ko yabikoze yaramubonye yaragaragaye niyo twa dufitanye ikibazo yego karakagabo urukumva nano baracyamutuka oya pati ariko haramakuru mfite ngo ukomeza umutera ubwawo kuzajya kumurega kuri ribe indese uriya muhungu kubera iki niba uyu mutsi utarana mwishyura ukomeza umubwira ngo nzakugera kuri ribe ngo akoze ikiganiro indese uriya njye kumfungisha ubuse na ugiye kwigirisha gutabizi kandi narabikubwiye twarabivuganye nawe ntukazane izo zawe rwose izihe zange none igihe natahe reba igihano kigeze nigeze mujyanayo nese ndaye kumujyana yivuga none se nayo umujyana yamubwira iki rega nawe ugomba gukanga diversaire ukambwira atoye meze bite nago ngiye ndee nago nakurikira umuntu yankoreye mwanya yo nago bishoboka ako disa n'umutima mubi wigira ako se ubugira umutima mubi gute tukiri mwese pate hanyuma tubwire nimero yawe n'umuntu urashaka kugufasha basi azagerageza agira iki yanyuzaho nagakunga ke uko kangana wallahi nitsa agakunga agahunga inunga kugira ngo byuze ufite bibiri cy'igihumbi ugukwikunda wallahi ngereka nkubwira abantu inshuti zanjye mwese abankunda n'abanyanga dore uko wamubwiye cati ndazibonye uri kumutera ubwoba ngo nzakujyana muri ribo ngo kubera ko atanzi reba aba yaranakuneje abantu bameze nk'abakobwa wazimaye sikirinishuti wabirebye ngo reba oya yarimo arakuneranyaho buse yakuneranyaho uri mama wanjye ariko ni wowe domo reba sha njye ndi mama pateri sha ni gute se waneranya kuri mama koko sindi nyoko sha banze nivugire urikumva akira ibyawe urakoze mubyeyi nkumva urakoze papa pateri ni papa nka mama kuri kimana itse riko banze mvuge uri kunseka rukumva turakumva pati abantu bankunda rero unkunda wese ntere inkunga ndebe ko imyaka itatu bataye imfunga kuko ejo ni 2023 nzajya kwishyura amafaranga ya mbere iyo twagiye twumvikana umuntu unkunda wese wumva ufite umutima ewan ukumfasha nava muri iki kibazo uriya muhungu nkamwishyura neza ni ukuri kw'imana umuntu uza kumfasha wese n'uzamfasha n'ejo bundi imana izamuha umugisha sibyo sandiri ni ukuri kw'imana eee nanjye nzaguha duke niyo naguha 10,000 uzashima wese kuri buyame mbizi sandiri ni inkunga y'icumi yo yayamaye ubona amaze kuyakira ngiye nzagufasha singo pati wakoze cyane rero kandi imana igufashe muri iki kibazo si byo ushyire nimero zanjye hasi wasi nta kibazo wakoze cyane kandi genda wiyondore ndabona aranabyibushye ziriya mwungure ziba zirimo ikintu bita ivuta n'umunyu umeze neza nta kibazo wagira wallahi leta y'u rwanda irarira rwose leta ni umubyeyi pe si byo rata urimo urashaka gukusanya pati ndagushimiye cyane kandi ni byiza kuri umunsi nawe hari verisiyo yawe utanze ndetse ugasaba imbabazi n'ubutwari imana iguhe umugisha ugire umunsi mwiza inshallah mashallah